Utubwiye ko ugiye kudukoraho tugakira. Ntabwo icyubahiro, Mana. Ngaho tuyobore kandi turinde imyuka mibi. Tubisenge mu izina rya Yesu Kristo, Umwami wacu. Amina. Intego y'uyu munsi y'ijambo ry'Imana ni intego ivuga ngo: nimwegere Imana, nayo izabegera; nimuhunga Satani, nawe azajya ateye. Azabahunga. Haleluya. Amina. Nimwegere Imana, nayo izagira ite? Izabegera. Nimuhunga Satani, nawe azagira ate? Azabahunga. Haleluya. Iyi ntego iri muri Yakobo igice cya 4, tuhera ku murongo wa 7 n'uwa 8 wonyine. Niyo magambo cyangwa ngo nganire namwe. Nimwegere Imana, mwa babyeyi mwe, mwa bana batoya mwe, mwa bagabo mwe, mwa babyeyi mwe, nimwegere Imana, nayo izagira itemwe. Izabegera. Nimuhunga Satani, nawe azabagira ate? Azabahunga. Haleluya. Igihe twasoma, njyewe Satani muramugereranyije n'imbwa. Sinzi nimba imbwa muyizi. Imbwa murayizi? Njyewe Satani namugereranyije n'iki? Namugereranyije n'imbwa. Munsi umwe, impamvu namugereranyije n'imbwa, nigeze kugenda nijoro ari nka saa 2, nuko ngiye kubona mbona urubwa ruturutse ku mukingo rurindimbuye, nanjye ndi mu muhanda, rugera nka hariya. Ndavuga ibi rero, rurandica, rurandeba kugira ngo rwiruke. Haleluya. Amina. Rurandeba aho kugira ngo ryote. Rwiruke. Nanjye ndarureba, rurandeba, ngo ruragenda rukajya aho rurangije tu. Nagiye rwinshi uyu munsi ko ntabwo najya ntebye, ntabwo ndabukira. Rurandeba, ndarureba, rurandeba, ndarureba, rurandeba, rugize ubwoba, nabwo rugira ubwoba, rurandeba mo, nanjye hi mo hi mo hi mo hi mo hi tu. Rurandeba, ndarureba, ruramoka mo hi mo hi ah mo hi. Ngiye kubona siku nawe mbona ruragurutse, nanjye ndaguruka mu nyabagirigata. Amina. Ninjye bageze mu rugo ndi guhumagira, aya ngaya bigenze bite? Ni mu ndebe mwakabyara, mu ndebe, bagira ngo nasaze. Gira ubwoba rwankurikiye, ndaguruka nshiramo, ndiruka. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amena. Haleluya. Amen. Ruragenda nabwenge. Niyo mpamvu Shatani namugereranyije n'imbwa. Haleluya. Amina. Satani wo kugutera ubwoba: ja muri biriya, kora biriya, nutabikora ndakwica, ugatangira ukabikora. Kora biriya ni byiza, ugatangira ukabijamo. Ariko iyo nagukanga nawe ukamukanga, ntabwo azakwegera, azahunga mu izina ryanjye. Imbwa ndayikanga, nayo irankanga, ibona ntabwo nkangika. Ndavuga n'ubundi napfuye, n'ubundi uranja ungere ko nanjye nashika mo hi mo hi rundeba nanjye ndureba. Soma aya magambo, soma Yakobo 4:7, umurongo mugeze ku 8. Nuko rero mugandukire Imana. Nuko rero mwa Kristo mweba hano mugandukire Imana. Ariko murwanye Satani nawe. Ariko mwa babyeyi mwe, murwanye Shatani, nawe azajya atema. Azaba. Azabahunga mu izina ryanjye. Rya Yesu. Haleluya. Amina. Soma. Mwegere Imana, nayo izabegera. Mwegere Imana, mwakabyara mwe, abahungu n'abakobwa, mwegere Imana, nayo izagira ite? Izabegera. Yemwe banyabyaha. Irekera Imana ubereka umushiti. Yemwe abanyabyaha, nimukarabe. Niko amagambo y'Imana kuvuga ahandi muri somera: yemwe banyabyaha, nimukarabe. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amena. Kuri mwegere Imana, izagira iteme. Izatwegera. Haleluya. Amen. Igikuru ni mwegere Imana, nayo izagira ite? Izatwegera. Muhunge Satani, nayo izagira iteme. Izahunga. Bahaye urugero ku iriya mbwa nayikanze, nayo ikankanga, ikabona ni umugabo udashiduka, ikabona nta bwoba ngira. Mo hi mo hi, mbona iragurutse, nanjye ndaguruka kugira ngo nyine itongera kunkurikira. Haleluya. Ariko ndayicika mu izina ryanjye. Rya Yesu. Irantunga. Shatani nayo namugereranyije n'iyo mbwa. Imbwa igutera ubwoba, imbwa iraguhabura, ariko nawe uyihabuye yahabuka. Haleluya. Amen. Satani we ufite ububasha. bwo kumuhabura, ufite ubutwari bwo kumuhabura akaguhunga. Haleluya! Nawe ukamuhunga. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Haleluya! Amena. Muhunge Satani, nawe azajya atwemera. Azahunga. Ntabwo nanjye nahagaze uwo munsi, narirutse amaguru nyabagira ingata, kuko nari kuvuga ntikiragaruka cyakina n'izindi zimpocore, nanjye amaguru nyabagira ingata we. Haleluya! Nacyo kirahunga, nanjye ndahunga. Nimuhunga Satani, nayo izajya itera. Izahunga. Nimwegera Imana, nayo izajya itera. Izatwegera. Nyagasani Imana amahoro, Mana y'ibambe, mutuye ko niduhunga Satani izaduhunga, nitukwegera uzatwegera. Haleluya! Amina. Umwanzuro wo kukwegera, Mana, niwo duhisemo. Ababyeyi bawuhisemo, abana bato bawuhisemo, abagabo bawuhisemo. Ntabwo icyubahiro, Mana. Tugire neza kandi turengere, tubisenge mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.